Yes, ndagusuhuje nanone ngo ayikaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni Vidi Frank nkuko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kuba turi kumwe namwe muri aya makuru ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje nizere ko muri tayari ngo tujyane uduhe subscribe n'umutima mwiza ndetse twereke ko turi kumwe gatano kuri gatano subscribe n'ukwiyandikisha ukaba member uhoraho ku buryo ugomba kujya uhora ubona amakuru yacu kugihe nurangiza kandi naho gato yakunzogera noneho ubundi tuhashumikire rimwe ubona makuru yacu guhera saa 11 za mu gitondo kugeza saa 4 z'ijoro reka twihute ngo kubita ingingo z'ingenzi zigiye kuba zigeza aya makuru tugiye kuba turimo kano kanya reka tugereho gato ya muri Taiwan turebe ukuntu bimeze Taiwan ivuyeyo irarahira iti ku izina ry'Imana ihoraho uko byagenda kose iyi ni Taiwan mu byumve iyi ni ministre w'ingabo za Taiwan ni uvuyeyo ndetse n'abandi bayobozi bararahira bakubita gato kiku kandi biyemeza baravuga bati ntabwo ubu nta mikino nta kindi kintu gikurikirana nta nicyo nta n'ikintu gihari kigiye kutubuza noneho gukuzarasa indege za z'Ubushinwa zimaze kutugera habi abaturage bonyine cyabo tuyobora tubereye abayobozi batangiye kuducishamo ijisho kubera ibingibi ubushinwa bwirirwa bwohereza indege zabo mu kirere cyacu tubu ngubu rwose twasaze twasizoye nta mpamvu yo gukomeza kurebera umushinwa ni gukomeza azunguruka mu kirere cyacu ibingibi yabivuze nyuma yaho nanone abarusi aba nyuma yaho nanone abashinwa bari bongeye kohereza indege za Shinyanga J bari bagerageje ko bari bohereje izindi ndege eshatu mu kirere cya Taiwan ariko ibi bintu byababaje cyane Taiwan ku buryo kwihangana byabashije rwose kuba bibananira noneho bageraho bavugisha umujinya baranarahira bikubita hasi bakubita gatoki ku kandi ndetse berekana n'ibyuma bimwe bongeye bahawe na Canada ndetse n'Abadage n'Abanyamerika bavuga ko ibingibi bigiye kubafasha gukubita rwose indege z'abashinwa kuko ngo banze kumva reka tubanze duhe ikaze gatoya abandi bantu bose barimo baradukurikirana kano kanya tugiye kuba turi kumwe nabo muri aya makuru ikaze nibuherereye mu gihugu cya Mozambique cyangwa kaburi muri Zambia cyangwa muri Zimbabwe guys abanyarwanda mwese muri ibyo bihugu ndetse mubasha kudukurikirana gatanu kuri gatanu tubahaye ikaze ntibinakubuze no kuba wakumva makuru ntavuze igihugu tuyemo ariko kandi ukaba ubizi neza ko wamaze kwiyandikisha warakanze subscribe nawe tuguhaye ikaze ngombwa nyenda ngo tuze tunavuga duti niba utuye muri Nigeria cyangwa muri Ghana cyangwa muri Cote d'Ivoire yewe iyumve kuri umusangwa niba tugiye mu makuru uhite wumva ko nawe twaguhaye ikaze abataramu w'abataramu bari mu Burundi ndetse no muri Congo guys tubahaye ikaze nimuze tubane muri aya makuru atari hivumbi noneho ubundi tuhashumikire rimwe turebe ikiri kuvugwa muri ako kanya ariko kandi uko byagenda ko se ndabizi neza ko uko ndabizi neza uko byagenda kose muba murimo muradukurikirana gatanu kuri gatanu ndetse tubizi neza ko namwe mwemera makuru yacu ngayo nguko reka noneho twihute twinjire mu muraya kwinjire mu makuru nyayo tubanze turebe niki gitumye Taiwan ibasha gufata umwanzuro wo kuba irahira igakubita gatoki ku kandi ituko byagenda kose tumaze kwiyemeza uko igihe cyo cyose ubushinwa bwongera kuzamura indege mu kirere cyacu bati ku izina ry'Imana ibibara birahiye ati tugomba guhita duturitsa byihuse cyane izi ndege z'abashinwa kuko ikigaragara nuko aba bashinwa badashaka kutwumva ni kenshi cyane tugerageje kugenda tubaha sinyare ndetse twanakoresheje diplomasi turanabandikira muri ministeri y'ingabo ndetse na ministeri y'ubanyi n'amahanga noneho turabandikira
kubashyigikira tubasaba kugira ngo baduhe ituze ariko kandi ntabwo bigeze babiha agaciro ikigaragara nuko ubu ngubu tumaze kubyiyemeza yuko tugomba kubarasira indege nubwo Amerika n'Ubwongereza ndetse n'Ubudage baduhaye n'imfashanyo zo kuba dushobora kuba twashobora kuba twakwirinda neza ariko n'ubundi n'ibikoresho byo kuba twamanuriza indege zabo twahe tubisangamo rero kugeza ubu tukaba rwose tugiye gufata umwanzuro twanawufashe byarangiye yuko indege z'abashinwa ati nimurebe ku itariki mbivugiyeho nimubona indege z'abashinwa zongeye kwinjira mu kirere cyacu ntituzirase tuzapfe ati biturabivuze uyu ni ministeri uyu ni minister w'ingabo aho ngaho muri Taiwana nkuko yari bivugaga ubona atishimye mu yandi magambo bigaragara ko nabo bamaze kurambirwa iterabwoba ry'abashinwa bakomeza kubashiraho bakabashira ku nkeke ndetse bigaragara ko babafashe nk'abana batoya bakomeza gukomeza bakangakanga ndetse ikindi cya kabiri bavugaga yuko ku munsi w'ejo bagerageje kohereza noneho indege zidasanzwe kandi bigaragara nk'uko twazirebaga ku maradari yacu ndetse na za air defense system zacu tureba ko izi ndege ziba zije gufata amashusho mu gihugu cyacu ate se ubu ngubu koko nimba koko ari turi igihugu cyacu gifite ubwigenge bwacu turi aho ngaho tubizi neza ko natwe twigenga ni gute ushobora guhora wohereza indege mu kirere cy'igihugu cya mugenzi wawe ati twebwe ko tutarigera dufata indege zacu za air bomba n'izindi ngo tubashe kuba twazohereza mu kirere cy'Ubushinwa ati ibingibi bigaragaza agashuzuguro ndetse byanze bikunze ntabwo dushobora gukomeza twicaye turimo turebera gusa yuko abashinwa bakomeza kutuzonga bagakomeza kuduhungabanyiriza umutekano ndetse ibi bavuze babishyigikiwemo n'Ubudage ndetse n'Ubwongereza ndetse na Leta Zunze Ubumwe za Amerika kuri kopi babahaye yindi bari bamaze no kuyoherereza muri ibyo bihugu ndetse ibyo bihugu bivayo kimwe Ubwongereza bwavuyeyo bugahita bubwira Abashinwa bukabandikira bubabwira yuko batazigera bihanganira n'umunsi n'umwe ubushotoranyi bari gukorera igihugu cya Taiwan baravuga bati ntimuzibeshye yuko mushobora kuba muri Abarusiya bagiye gutera Ukraine baduciye mu jisho rihumye ati mwebwe rwose turabiteguye ntabwo muzigera mugerageza guhungabanya umutekano wa Taiwan ngo tubarebere kuko mwebwe deja twamaze kumenya yuko umuvuno wanyu ari ugushaka kuzatera Taiwan rero ubwo tubizi ko ari byo mushaka byanze bikunze natwe tuzakora ibishoboka byose tubarindira umutekano ati aho byahereye ndetse byose turabizi nta munsi n'umwe Taiwan yigeze yohereza indege mu kirere cyanyu ariko kandi aho biragaragara yuko mushobora kuba mushukwa n'Abarusiya namwe mukaba mwumva uko byagenda kose mugomba kwigira nkabo ibi rero ntabwo tuzigera tubyemera yuko mukomeza kuguhungabanya umutekano wa Taiwan kandi dufite ubushobozi bwo kuba twashobora kwinjira muri iki kibazo ndetse tukanagikemura kikava mu nzira ndetse ibi ngibi nanone Leta Zunze Ubumwe za Amerika uyu nguyu yitwa Jack Silver uyu nguyu yavuyeyo nawe aravuga ati uko byagenda kose ntabwo natwe tuzigera duha gahenge na rimwe Ubushinwa gukomeza kujya muri aba bana ba Taiwan bagakomeza kubahungabanyiriza umutekano ati ntabwo tubize dutekereza ukuntu umuntu yahora akubwira ati waretse gukomeza uhungabanya umutekano w'ikindi gihugu ndetse ukareka ukubaha byanze bikunze amategeko yaciwe na UN aho bagomba kuba baciriye mu kirere cyabo ukubaha ibyo ngibyo ariko kugeza ubu byarabananiye ntabwo bashaka kubyumva reba igihe byahereye bati ntabwo Taiwana igihe cyose izagerageza kurasa ku ndege zimwe z'Ubushinwa byanze bikunze kazirasa mukabasubiza natwe tuzaza tubasupportinge kandi turabizi neza ko tuzabasubiza nabi cyane iyo ni Leta Zunze Ubumwe za Amerika ishyigikiye Taiwana murabizi ko yo aho bicitse niho ibiri kugira ngo iteranye cyangwa se igaragaze ko ishyigikiye icyo gihugu ariko kenshi cyane iyo umuriro umaze kwaka kuri icyo gihugu Leta Zunze Ubumwe za Amerika nta kintu gihambaye ifasha icyo gihugu ngayo nguko witeka guhezagera.